Matatizo niko karirimbo ka Harmonize, akaririmbo katumye amenyekana kuko karimo ubutumwa. Aka ni akarimbo katazigera gasaza. Matatizo bisobanuye ngo ibibazo mu Kinyarwanda. Reka tukumve gasobanuye mu Kinyarwanda, na karimbo keza cyane. Ni mu gitondo kare, burakeye, imvura irahise, inzara ibyutse intemamara. Ngifungura radiyo ngo numve amakuru yaramutse Dar es Salaam, telefone ihita impamagara. Ndebye nsanga ni marume Twaha, ambwira ngo ubu nyoko ni indembe, ari mu bitaro, ari hagati yo gupfa no gukira, sinzi niba ari bukire, mbese udutegereje irya nyuma. Ninjye mwana mu rugo bitezeho ubufasha, gashiki kanjye kankurikira, urushako rwarakananiye, ndakora icyo kikandenga, ariko umushahara ntunkemurira ibibazo. Gusa sinshika intege kuko nzi ko Imana ariyitanga. Ati ibibazo bizarangira ryari? Ati ibibazo bizarangira ryari? Ati Imana buri munsi ni ibibazo, ese bizarangira ryari? Nanjye mfata akaruhuko nishime nk'abandi. Akarimbo kitwa Matatizo ka Harmonize, karimbo keza cyane karimo ubutumwa. Imana yandemye ukwihangana, icyizere niyo ntwara yanjye. Ndasenga cyane ariko ibintu bigakomeza kuba bibi. Mama yarambwiye ngo singacika intege, kandi ngo njye nkora cyane, kandi sinkarakira iby'abandi. N'umukobwa dukundana mbona hari igihe azigendera, gusa bizambabaza kuko ari we inkingi yanjye. Guhora mubwira ngo tegereze ejo, tegereje ejo, bizagera igihe abirambirwe. Reba ubu nyirinzara nyishyuza ikode, nirirwa mu mihanda mbunga, nagiye no mu bapfumu nkeka ko narozwe inyatsi, nacuruje amazi n'ubunyobwa, mba umupanto mu nganda, ubuzima bwakomeje kwanga rwose nta kigenda. Ninjye mwana mu rugo bitezeho ubufasha, gashiki kanjye kankurikira, urushako rwarakananiye, ndakora icyo kikandenga, ariko umushahara ntunkemurira ibibazo. Gusa sinshika intege kuko nzi ko Imana ariyitanga. Ati ibibazo bizarangira ryari? Ati ibibazo bizarangira ryari? Ati Imana buri munsi ni ibibazo, ese bizarangira ryari? Nanjye mfata akaruhuko nishime nk'abandi. Akarimbo kitwa Matatizo ka Harmonize, karimbo keza cyane karimo ubutumwa. Matatizo niko karirimbo ka Harmonize, akaririmbo katumye amenyekana kuko karimo ubutumwa. Aka ni akarimbo katazigera gasaza. Matatizo bisobanuye ngo ibibazo mu Kinyarwanda, ari nako dukomeza kugenda twiyungura amagambo mu rurimi rw'Igiswahili, ururimi kabisa, ururimi rwiza cyane. Matatizo bisobanuye ibibazo, alfajiri bisobanuye mu gitondo, hoi ni umuntu w'indembe, dobi bisobanuye umuparanto, kiwanda bisobanuye uruganda, mvua bisobanuye imvura.